Agace kose kari kahuruye, abantu bahuriye baje gutabara uyu mubyeyi, ubwo umwana we yari yarembye, afite umuriro mwinshi cyane, ndetse n'inda ye iri kugenda ibyimba. Umubyeyi rero yari afite ubwoba bwinshi cyane, yahise aterura umwana we arirukanka yerekeza kuri Flame Ministries, aho ku rusengero, agiye kureba pasiteri ngo arebe nimba byibuze igitangaza cyakoreka umwana we agakira. Iyi Flame Ministries rwari urusengero rwari rusanzwe ruzwi yuko pasiteri asengera abantu ibitangaza bigakoreka. Umubyeyi rero yahisemo guhita yerekezayo umwana we kugira ngo ashake pasiteri amusengere. Ubwo yageraga rero, yasanze abakristu batandukanye bari gukubura, ubwo barimo bitegura amateraniro yari bukurikire. Umubyeyi yahise abacaho, arirukanka cyane abacaho, arangije yinjira mu rusengero. "Umwana wanjye arimo arapfa, porofeti ari hehe? Umwana wanjye arimo arapfa." Nuko umugabo wari urimo ahanagura aho hafi, arangije arahindukira, arangije azunguza umutwe, yaba ati: "Porofeti ntabwo ari hano uyu munsi, yavuye ahangaha ejo, yagiye mu yindi village, agiye gukora izindi porogaramu." Umubyeyi acyumva ayo magambo yahise acika intege, arambika umwana we hasi, aravuga ati: "Umwana wanjye akeneye porofeti, umwana wanjye arimo arapfa." Ati: "Mumbabarire, ese nta muntu wundi wadufasha ahangaha?" Nuko wa mugabo arangije arongera azunguza umutwe, arambwira ati: "Nta kintu dushobora kugufasha." Yahise afata umwana we, arangije ava ku rusengero, aragaruka yirukanka amufite mu ntoki, amarira ari gushoka menshi cyane, ndetse ari kurira mu ijwi riranguruye. Abaturage nabo ndetse n'abana bari baturanye, abaturanyi be baramukurikiye bamwirukanka inyuma. Yahise yerekeza ku ivuriro. Akigera ku ivuriro, yageze asanga ivuriro naryo ryuzuyeho abantu benshi cyane, huzuye abarwayi bategereje yuko babavura. Yahise yinjira arira cyane, atabaza, avuga ati: "Nimumfashe, ntagira umuntu umfasha, umwana wanjye arapfuye." Nuko abadogiteri bahise baza birukanka, bafata umwana, barangije baramujyana. Umwana batangira kumukorera ibizamini, batangira kumwitaho. Ko umubyeyi nta mahoro yari afite, yashatse kubakurikira, ariko barangije baramubwira ati: "Mama, guma aho ngaho, nitumara gukora ibyo dukora turaza kukubwira uze umurebe." Umubyeyi yahise yicara aho ngaho ku ntebe, intebe bategererezaho, atangira gusenga, atangira kwinginga Imana. Yicaye aho ngaho igihe kingana n'isaha yose ategereje. Nuko dogiteri arangije aza kuza, aramubwira ati: "Ikibazo kirakomeye cyane, ari mu cyiciro gikomeye cyane, umwana wawe ararembye, turi gukora buri kimwe cyose gishoboka, ariko rero amahirwe yo kubaho ni make cyane. Turakwinginze, genda witegure, kuko umwana wawe nta mahirwe afite yo kubaho." Umubyeyi yahise yicara aho ngaho, umutima we noneho utangira gutera cyane. Umubyeyi abura uko yifata, agahinda karamwica. Umubyeyi atangira kwinginga Imana, avuga ati: "Nyagasani, ndakwinginze, urokora umwana wanjye." Uyu mubyeyi ubwo yari arimo gusenga, arimo yinginga Imana, aho mu cyumba naho rero ubwo abaganga barimo bagerageza, bakora ibishoboka byose kugira ngo barebe nimba barokora uno mwana. Ubwo rero wa mwana bari bamaze kumukorera byose, bamusize aho ngaho muri icyo cyumba, hari ikintu kidasanzwe cyaje kuba. Umwana yagiye kubonabona urumuri rwinshi cyane. Nuko urumuri rukiza, wa mwana yahise afungura amaso. Imbere ye yagiye kubonabona ishusho imeze nk'iy'umuntu, ariko ifite urumuri rwinshi cyane. Nuko wa muntu arangije afata kuri wa mwana w'umuhungu. Nuko umwana arangije aramubaza ngo: "Urinde?" Nuko ya shusho irangije aramubwira ngo: "Ndi message, cyangwa se ndi ubutumwa buvuye ku Mana." Nuko wa muntu arangije abwira wa mwana Samu, aramubwira ati: "Samu, ntabwo ari cyo gihe cyawe cyo kuva hano ku isi, ndashaka ngo usubizeyo." Nuko wa mwana Samu arangije atangira kugira urujijo, arangije aramubaza ati: "Kubera iki?" Nuko wa muntu arangije aramubwira ati: "Samu, subirayo ubwire buri umwe wese yuko umugabo uhora wita yuko akora ibitangaza bigakoreka atari umukozi w'Imana. Uriya mugabo yatengushye ibiremwa byanjye. Uzabwire buri umwe wese kugira ngo ahunge uriya mugabo." Nuko ubwo mbere y'uko wa mwana ajya gusubiza, rwa rumuri rwahise rubura, rumuburira mu maso. Ubwo ibyo ngibyo byari kuba, cyari n'igihe cyo kugira ngo abaganga bagaruke bajye kureba abarwayi, barebe uko bameze. Nuko mama we yari akicaye hahandi yari yicaye. Nuko agiye kubona abona dogiteri aragarutse. Icyo gihe ubwo dogiteri yagarukaga, uyu mudogiteri yagaragaraga mu maso nk'umuntu ufite ibintu byamuyobeye. Nuko arangije aramubwira ati: "Madamu, hari ikintu kidasanzwe cyabaye, umuhungu wawe ni muzima, ameze neza." Wa mubyeyi arangije biramutungura, byanga kubyemera, abaza umuganga ati: "Uri kuvuga ngo iki? Umwana wanjye yari ari gupfa, yari ari gupfa, ndi kumwirebera mu ntoki zanjye." Dogiteri arangije aramubwira ati: "Ntabwo nzi ukuntu nabigusobanurira." Ibyo bintu yabimubwiye arimo azunguza umutwe, ari hariya mu cyumba, ari kubaririza ngo: "Uri hehe?" Umubyeyi yahise yinjira mu cyumba. Akinjira, umwana yaramuhobeye, asanga umwana we yabaye muzima, nta n'ikibazo na kimwe afite. Barasetse cyane, barahoberana, barishima, bamera nkaho nta n'ikintu cyabaye. Akana karangije kambwira ati: "Mama, nari ngukumbuye." Yahobeye mama we, mama we arishima, amarira atangira gushoka kubera ibyishimo byinshi. Nuko wa mubyeyi arangira avuga ati: "Nyagasani, urakoze, urakoze kurokora umwana wanjye." Yahise yizera ko ari Imana, ariko ntabwo yari afite uburyo bwo kubisobanura uburyo byagenze. Nuko bahise basubira mu rugo. Noneho ubwo nijoro wa mwana yaricaranye n'ababyeyi be. Uyu mubyeyi Ruth yakomeje gusenga Imana, akomeza gushima Imana kuba yarakijije umwana w'umuhungu, ariko wa mwana Sam yari afite ikintu cyo kuvuga. Nuko wa mwana arangije araterura avuga ati: "Papa, mama, njyewe nabonye Umwuka Wera." Nuko mama arangije avuga ngo: "Wabonye Umwuka Wera?" Akana karangije kavuga ati: "Yego, nabonye Umwuka Wera." Nuko ka kana karangije kababwira ati: "Njyewe Umwuka Wera yambwiye ngo ngaruke mbwire buri umwe wese, mubwire yuko pasiteri wo kuri ruriya rusengero atari umukozi w'Imana." Nuko ababyeyi barangije baramubwira bati: "Sami, ntibeshye ngo uvuge ibyo bintu, ntubivuge, byagukoraho." Nuko barangije baramubwira ati: "Prophet Jonas ni umukozi w'Imana, turamwizera cyane, turanamwemera. Uriya mugabo yakoze ibitangaza byinshi cyane muri aka gace." Ko Sami arangije atangira kwinsisita, aravuga ati: "Ariko mama, ibyo ndi kukubwira ni ukuri." Nuko ababyeyi barangije babwira wa mwana bati: "Sami, waciye mu bintu byinshi cyane, wari ufite ububabare bwinshi, wenda ibyo bintu uri gutekereza ni ibintu warose." Sami yakomeje gusobanurira ababyeyi be, ariko ababyeyi be banze kubyemera. Nuko bafashe uno mwana Sami, barangira bamujyana kuryama, batekereza yuko byarangiye. Ariko Sami yari azi icyo yabonye, kandi yari abizi neza yuko afite message agomba gusohoza, akayigeza ku bagomba kuyumva. Nuko mu gitondo cyakurikiye, ubwo Sami yari ari mu rugo yicaye hanze, nuko mama we icyo gihe yari ari mu rugo hanze, ariko ari guteka ibyo kurya bya mu gitondo. Papa we Mike yarimo yitegura kugira ngo ave aho ngaho ajye ku kazi. Sami ubwo yari yicaye aho ngaho, yatangiye gutekereza ibyo Umwuka Wera yamubwiye. Nuko Sami yaragiye, arangije yegera papa we na mama we igihe bari bagiye gufata ibyo kurya bya mu gitondo. Arangije arababwira ati: "Mama," ati: "Papa, njyewe ngomba kuburira abantu, uriya mugabo w'umupasiteri ntabwo ari umugabo wavuye ku Mana." Mama we yitonze afata ikiyiko, akirambika ku meza, arangije abwira umwana ati: "Sami, njye narakubwiye ngo ibyo bintu uhagarike kubivuga. Prophet Jonas ni umukozi w'Imana. Mwana wanjye, ibintu ntabwo ubyumva." Umwana arangije aramubwira ati: "Ariko mama, ibyo ndi kuvuga ni ukuri. Njyewe Umwuka Wera yarambwiye ngo nzagende mbivuge. Umwuka Wera yambwiye ko ariyo mission yanjye. Njyewe Umwuka Wera yampaye inshingano zo kugenda nkabivuga, nkaburira buri umwe wese." Nuko papa arangije avuga ati: "Birahagije Sami, ibyo bintu bihagarike kubivuga. Sami, va mu bibazo udasobanukiwe." Sami yahise atangira kurira aho ngaho. Ababyeyi be ntabwo barimo bamwumva, kandi we yarabizi neza, yari azi ibyo yabonye n'ibyo yabwiwe. Nuko umunsi wakurikiyeho, ubwo abantu barimo bajya gusenga amasengesho ya nimugoroba, buri umwe wese aho ngaho mu gace ndetse n'abavuye mu duce dutandukanye babaga baje kureba ibitangaza uyu mugabo Joshua yakoraga. Nuko Ruth ndetse n'umwana we Sami bari bagiye nabo bagiye gusenga muri urwo rusengero. Ruth yakekaga yuko umwana we namugeza ku rusengero bari mu musengere, noneho akabasha kwibagirwa ibyo ari gutekereza, agatuza. Urusengero rwari rwuzuye abantu benshi cyane, bari gukoma amashyi, bari kuririmba, bakomera amashyi uyu mugabo Jonas. Nuko Sami aho yari yicaye iruhande rwa mama we, ariko acecetse. Ko ubwo amasengesho rero yakomezaga, wa mugabo wa muporofeti atangira guhanura nk'uko yari asanzwe abikora. Nuko arangije aravuga ngo: "Imbaraga z'Imana ziri hano iri joro, nimba ukeneye gukira, igira imbere." Nuko iyo yavugaga ibyo ngibyo, buri umwe wese aho mu rusengero yahita atangira gukoma amashyi, ndetse bagatangira bakavuga ati: "Amena." Ariko wa mwana w'umuhungu nta kintu na kimwe yavugaga, yarimo yitegereza uyu mugabo ibyo ari gukora. Nuko wa mwana w'umuhungu muri ako kanya yahise ahaguruka, ndetse n'uburakari bwinshi. Ijwi rye ntabwo ryumvikanaga nk'iry'umwana, kubera ko ryari ijwi riri strong, ari ijwi rifite imbaraga, ku buryo ryumvikanaga mu rusengero, mu nkuta z'urusengero. Nuko ako kanya umwana agihaguruka, urusengero rwose rwahise ruceceka, amaso yose yahise yerekeza kuri uyu mwana w'umuhungu ukiri mutoya. Abagore bamwe bari bashinzwe gukora serivisi aho ngaho mu rusengero batangira kumukanga, bamubwira ati: "Sami, yicara." Ariko Sami ntabwo yagize yicara, yakomeje imbaraga no gukomeza arahagarara. Arangije araterura aravuga ati: "Uno mugabo ari kubabeshya." Uyu mugabo ntabwo yaturutse ku Mana. Uyu mugabo w'umuporofete arangije atangira kurakara, atangira kuvuga ati: "Ubu bugoryi ni ubugoryi ki? Ese ninde muntu ushobora kubasha kubangamira ibikorwa by'Imana?" Sami arangije amutunga urutoki, arangije aramubwira ati: "Njyewe nabonye Umwuka Wera kandi yambwiye buri kimwe cyose, yambwiye ukuri kwawe. Wowe uri gukoresha imbaraga za Satani kugira ngo uyobye abantu." Buri umwe wese ibyo bintu byose bimushoka, bose babura uko bifata. Nuko wa mugabo Prophet Jonas arangije yigira imbere, nuko arangije avuga ngo: "Uyu mwana w'umuhungu ni ishyano, uyu mwana w'umuhungu ntimumwumve, Satani ari kumukoresha kugira ngo arimbure ijambo ry'Imana." Wa mwana Sami ntabwo yigeze acika intege, yahise azamura ibiganza bye, arangije areba abo bantu bose bari mu rusengero, arongera areba wa mugabo w'umuprofete, arangije aramubwira ati: "Nimba uri kuvuga ko ndi kubeshya, ngaho tegeka ntihagire igikoreka, ariko niba ndi kuvuga ukuri, reka Imana ibikwereke nonaha." Buri umwe wese wari uri aho ngaho yari kureba ibyo bintu biri kuba acecetse. Nuko inyuma y'abantu bose, umubyeyi umwe yahise atangira gusakuza: "Ndabasha kugenda, mbasha kugenda, mbasha kugenda." Nuko buri umwe wese yahise ahindukira areba wa mugore ukuntu ari guhaguruka ava mu kagare yagendagamo. Umubyeyi yarishimye cyane. Umubyeyi aravuga ati: "Ngewe nabaye muri aka kagare imyaka myinshi cyane, ariko ubu ngubu ndabasha guhaguruka nkagenda." Buri muntu wese aho ngaho ibyo bintu byahise bimutungura, buri umwe wese atangira kuvugana n'undi aho ngaho, bose bibaza buri kimwe cyose bagiye bizerera kuri uyu mugabo Jonas. Wa mugabo noneho yahise arakara cyane, uburakari burazamuka, nuko arangije atangira kuvuga ngo: "Uyu ni umutego, muramenye ntimugwe mu mutego." Nuko ubwo amasengesho yarangiraga, nuko hatangiye kuzamo amacakubiri. Abantu bamwe na bamwe bari bamaze kwizera uno mwana Sami bahise batangira kuva mu rusengero, ndetse banga kugaruka muri urwo rusengero, ariko abandi nabo bagumye aho ngaho. Uyu mugabo yakomeje kubumvisha ukuntu ari Satani wabatatse. Nuko Ruthi yafashe umwana we Sami, barangije basubira mu rugo. Mu bwonko bwa wa mubyeyi hari harimo ibintu byinshi cyane. Uyu mubyeyi yamaze kubona ibitangaza n'amaso ye. Nuko bageze mu rugo, umubyeyi arangije abaza wa mwana ati: "Ariko Sami, biriya bintu wabikoze gute?" Sami arangije aramubwira ati: "Mama, ntabwo ari njyewe wabikoze, Imana niyo yabikoze." Ruthi ubwo yatangiraga kuganiriza umugabo we John uko byagenze, John yatangiye kurakara, aravuga ati: "Ibi ni ibibazo, uno mwana wacu agomba guhagarika kuvuga amagambo menshi mbere yo kwishyira mu bibazo." Ariko Sami yari umunyembaraga, Sami yari azi ukuri kose, Sami yari yiteguye kurangiza misiyo ye. Nuko inkuru zakomeje gukwirakwizwa, buri umwe wese abwira undi ibyabaye mu rusengero, abantu batangira guhwihwisa mu masoko, ahantu hose aho ngaho bavuga ibyabaye. Nuko batangira kuvuga uburyo hari umwana w'umuhungu wakoze ibitangaza, ndetse akagaragaza yuko wa muprofeti ari umuprofeti ukoresha imbaraga za Satani. Nuko Prophet Jonas arangije iryo joro yahise ahamagara byegera bye, arangije aravuga ati: "Uriya mwana w'umuhungu yankojeje isoni." Nuko umwe muri abo bamufashaga mu rusengero arangije aramubwira mu ijwi rituje ati: "Prophet, uriya ni umwana, wirakara cyane, menya ko uriya ni umwana mutoya, wenda dushobora kwirengagiza ibyo yakoze." Nuko akimubwira gutyo, Jonas ahubwo atangira gusakuza, arangira aravuga ati: "Uriya mwana ni ikibi, ninagira icyo nkora abantu benshi cyane ntabwo bazongera kwemera imbaraga zanjye. Uriya mwana ngomba kumuhagarika, tugomba gukora ibishoboka byose tukamuhagarika mbere y'uko arimbura buri kimwe cyose nubatse." Nuko Jonas yahise atangira gupanga uburyo agomba kongera akagarura icyizere Sami yaramaze kumukuraho. Ariko ibyo byose uko byari biri kuba, Sami yari yicecekeye. Buri joro ubwo yabaga agiye kuryama, yarapfukamaga hafi y'igitanda cye, akinginga Imana, agasenga, akabwira Imana ati: "Nyagasani, nyobora, mpa imbaraga." Ariko Ruth nta mahoro yari afite. Mama we yari afite ubwoba bwinshi cyane bw'umwana we. Umwana we yari yamaze guhinduka bidasanzwe. Ahangaha yagaragaraga nk'umunyembaraga, ndetse akagaragara nk'umunyabwenge. Nuko umugoroba umwe ubwo Sami yari yicaranye n'abana benshi cyane bicaye munsi y'igiti, noneho atangira kubabwira ibyo Umwuka Wera yamweretse. Nuko arangije araterura avuga ati: "Imana ishaka yuko tuyizera." Aho kugira ngo twizere umugabo ubeshya akoresha imbaraga za Satani. Abana bagumye aho ngaho baramwumva neza cyane. Imitima yabo y'abana bakiri batoya yakiriye amagambo y'umwana yarimo ababwira. Ariko wa mugabo, nuko Prophet Jonas atangira gupanga kwerimina cyangwa gukura mu nzira uyu mwana Sami. Nuko hashize iminsi mikeya, Rusi ndetse n'umuhungu we Sami bagiye mu isoko guhaha. Isoko ryari ryuzuyemo abantu benshi cyane bari kugurisha, abandi bahaha. Ako kanya pasiteri yahise ahatunguka, ndetse ari kumwe n'abamufasha mu rusengero. Nuko uyu mugabo w'umuprofeti arangije atunga urutoki wa mwana, arangije avuga ati: "Dore wa mwana uhora ugenda avuga ibihuha mbeshyera." Isoko ryose ryahise riceceka, nuko amaso yose bahise bayahanga kuri wa mwana Sami. Arangije abwira wa mwana ati: "Wa mwana we, ni ukubera iki ukomeza kugenda umbeshyera?" Nuko Sami arangije yitegereza wa muprofete, yari afite ubwoba ahangaha, ariko uyu mwana yahise yibuka ibyo wa Mwuka Wera yamubwiye. Nuko Sami yarangije aramubwira ngo: "Uri kunkanga, nushaka unkange, ariko ndabizi neza ntabwo wowe uri intumwa y'Imana. Wowe ukoresha imyuka mibi kugira ngo urangaze abantu, kandi Imana irashaka yuko buri umwe wese uri ahangaha amenya ukuri." Nuko abantu bari aho ngaho bose batangira kujurajura bavugavuga, amaso yabo bahita bayahanga uyu mwana w'umuhungu ndetse na porofete. Nuko Jonas arangije aravuga: "Ni gute ushobora gutinyuka gushinja umukozi w'Imana? Ese wowe urinde wo kunshinja?" Nuko porofete arangije aravuga ati: "Hagarika ubwo bugoryi, hagarika kugenda unsebya. Nimba koko waratumwe n'Imana, reka Imana igire ikintu ikora aka kanya." Nuko buri umwe wese wari uri aho ngaho yahise ahagarika buri kimwe cyose yari ari gukora, bategereje ngo barebe nimba koko hari ikiba. Sami yahise amanura amavi, arapfukama, noneho arangije atangira gusenga. Igihe yari ari gusenga, umuyaga mwinshi cyane waraje utangira kwataka iri soko, abantu bose batangira kwirukanka, abandi bamwe umuyaga urabatwara, ibintu byari biri aho ngaho byose umuyaga urabitwara. Nuko muri ako kanya umuyaga wahise uhagarara, noneho hahita haza ijwi, ariko ijwi ritangira kuvuga nta muntu n'umwe uzi aho riturutse. Nuko ijwi riraterura riravuga riti: "Ntuzigere wigera na rimwe utunga urutoki umuhanuzi wanjye nahaye ubutumwa." Abantu bari aho ngaho bose batangira kureba hejuru, batangira gushakisha bagira ngo barebe aho ijwi riri guturuka. Nuko wa muprofeti arangije ati ntabwo asubira inyuma, isura ye yaratangiye kugira ubwoba, ndetse intoki ze zitangiye gutitira. Nuko Sami yarahagurutse, arangije yitegereza wa muprofete. Nuko Sami arangije aramubwira ati: "Wowe wita umukozi w'Imana, ariko Imana izi ukuri, igihe cyawe kirarangiye." Nuko pasiteri yahise ava aho ngaho yirukanka cyane, abantu bose bo mu isoko barangije baramukurikira, baramwirukankana. Uwo mugoroba agace kose nta kindi kiganiro cyari kiri aho ngaho. Bamwe bizeraga yuko uyu mugabo yari umuntu wari watumwe n'Imana, ndetse batangira kubwira abantu ngo bagume mu rusengero, ariko abandi bahise bava mu rusengero ako kanya. Nuko ubwo wa mwana ageraga mu rugo, nuko mama arangije aramubwira ati: "Mwana wanjye, ntabwo nzi neza ibi ngibi uburyo biri burangire, ariko ni wowe wabikoze." Nuko umwana arangije aramubwira ati: "Mama, wigira ubwoba, Imana iraza kuturinda kandi yahoze iturinda n'ubundi." Ahangaha uko uyu mwana arimo avugana na mama we, yari abizi neza ko uriya muprofeti ibye bigiye kurangira. Nuko Prophet Jonas yongeye atumira ba bakozi be, bicara muri salo ye, atangira kubaganirira, ababwira bati: "Uburyo nasebeye muri ririya soko byangije izina ryanjye, ndetse urusengero rwe bamwe na bamwe bari batangiye kuruvamo." Arangije aravuga ati: "Uyu mwana w'umuhungu ni umutego. Njyewe nintahagarika uno mwana w'umuhungu, ararangiza buri kimwe cyose nubatse." Nuko umwe mu bavoka be arangije arahaguruka, aramubwira ati: "Porofeti, njye ndumva ku bwanjye twagerageza uburyo dutangira tukigisha abantu bakagaruka mu rusengero, aho kugira ngo dufokasinge kuri uyu mwana w'umuhungu. Dushobora gukora ibindi bitangaza byinshi cyane, ndabizi neza abakristo bari bwongere bagaruke." Nuko Jonas arangije aravuga ngo: "Ntago ibitangaza byanjye babyemera kubera yuko ntago bakinyizera. Uriya mwana w'umuhungu agomba guhagarikwa." Nuko undi mu bakorana n'uyu muprofeti arangije arabaporopoza, arababwira ati: "Ese murabyumva mute turamutse dushinze uriya muryango ko ari abarozi? Abantu bose bazahita batangira kubagendaho, batangire kubamagana, nta n'umuntu uzongera kumva ibyo uriya mwana w'umuhungu avuga." Nuko Jonas arangije. Ahita atangira guseka, aravuga ati: "Ibyo bintu uvuze nibyo." Nuko umunsi wakurikiyeho Porofeti yahise afata abantu benshi, arangije arabakodesha, arangije arabatuma, bagenda bakwirakwiza inkuru ahantu hose mu masoko ndetse n'ahandi hose haba abantu benshi, bavuga bati: "Ese mwabimenye? Uriya mwana w'umuhungu ntabwo ari intumwa y'Imana, ahubwo barimo baramwigisha, arimo aritegura kuba umuraguzi. Ibyo yari arimo akora byose, yarimo akora practice, yarimo yitoza kuba umuraguzi. Umuryango we wose ni abaraguzi." Ayo magambo yahise akwirakwira ahantu hose. Nuko umugoroba warageze, nuko abantu bose baraje, ndetse baza n'ibimuri byinshi cyane, baraza bazenguruka urugo rwa mama. Nuko umwe muri abo bari aho ngaho arangije atangira gusakuza, avuga ngo: "Ruth, sohoka!" Nuko Ruth arangije afungura urugi, arasohoka, ndetse afite Sami mu ntoki ndetse n'agatara. Nuko arangije arabaza ati: "Ese ibi ni ibyerekeye iki?" Ariko yabajije afite ubwoba. Nuko umwe mu baturage baho ngaho arangije yigira imbere, nuko arangije avuga ati: "Twamenye ukuri kwerekeranye n'umuhungu wawe. Uyu mwana w'umuhungu yarimo akoresha imbaraga z'umwijima kugira ngo adukure mu kwizera." Umubyeyi ahita avuga mu ijwi rirerire, aravuga ati: "Ibyo ni ibibeshyo. Umwana wanjye ni inzirakarengane. Umwana wanjye ibyo avuga ni ukuri." Ariko abantu bari aho ngaho ntabwo babyemeye. Nuko abantu bari aho baravuga ngo: "OK, nimba uvuga yuko umwana wawe ari inzirakarengane, reka pasiteri amugerageze." Nuko icyumweru cyakurikiyeho urusengero rwari rwuzuye rwakubise. Prophet Jonas nawe yari yiteguye ko agiye kugaragaza uyu mwana w'umuhungu akamukoza isoni. Nuko Sami ndetse na Ruth abantu barabafashe, babazana ku rusengero, ndetse babazana nabi. Nuko Prophet Jonas arangije afata inkoni ye, nuko arangije mu ijwi rirerire aravuga ngo: "Uyu munsi tugiye gukemura buri kimwe cyose. Mureke turebe nimba koko uyu mwana w'umuhungu ari intumwa y'Imana cyangwa se ibimukorerwamo ari imyuka mibi, imyuka y'umwijima." Nuko abantu bari aho ngaho bose batangira kujurajura. Sami yarahagaze aho ngaho ahagararanye na mama we, yari yababaye kubera uburyo yari yazanywe aho ngaho ku rusengero. Nuko Jonas arangije yigira imbere, arangije atunga urutoki wa mwana Sami, arangije aramubwira ngo: "Nimba koko mu by'ukuri wumva n'Imana, bigaragaze hano. Nutabigaragaza, uhite wicuza imbere y'abantu bose, kugira ngo byibuze ukure ikimwaro kuri famille yawe." Arangije afunga amaso ye, atangira gusenga, arangije mu ijwi rituje aravuga ati: "Nyagasani, ntabara, ndakwinginze, bereka ukuri." Ubwo rero porofeti yazamuraga inkoni ye ngo avuge, urusengero rwose rwahise rwijima, noneho hahita hazamo urumuri rwinshi cyane hagati mu rusengero. Nuko abantu bari aho ngaho bose batangira kwitegereza ibiri kuba. Ako kanya noneho ukwizera Jonas rwahise gutangira kugabanuka. Nuko urumuri rwaraje, rurangije ruza rugwa kuri Sami. Bagiye kumva bumva ijwi riranguruye riravuga riti: "Uyu nguyu ni umukozi wanjye, ntimumukoreho na gato. Uyu mwana ibyo avuga ni ukuri, kandi ni njye wamwohereje ngo aze kubaburira." Nuko buri umwe wese wari uri aho ngaho yahise apfukama, ndetse batangira gutitira, batangira kugira ubwoba. Jonas yahise ajugunya cya kintu yari afite, atangira gutitira. Nuko ijwi ryakomeje riravuga, rirangije riravuga riti: "Ubuhanuzi bwawe guhera uyu munsi burarangiye." Ubwo rero umwijima wahitaga urangira aho ngaho muri urwo rusengero. Abantu bose b'aho ngaho mu rusengero batangira kumubwira bati: "Waratubeshye, waratugambaniye, wowe ntabwo uri umukozi w'Imana." Nuko Jonas atangira kwihagararaho. Barangije bafata Prophet Jonas, bamukura aho ngaho mu rusengero, bamujugunya hanze, ndetse batangira kumubwira bati: "Va aha ngaha, ntabwo tugukeneye hano muri aka gace." Umugabo wari warigize umuprofeti ukomeye cyane mu gace, reba nawe urusengero rwose ndetse n'abantu bose bo mu gace bari kumwirukankana. Nuko Lucy yegereye umwana we, arangije aramubwira ati: "Mwana wanjye, umbabarire, ntabwo nigeze nkwizera. Imana mu by'ukuri yaragutumye." Nuko Sami arangije abwira mama ati: "Humura, njyewe nakoze ibyo Imana yantumye gukora." Nuko Jonas amaze kugenda, abaturage ndetse n'abantu batuye aho ngaho batangiye kongera kugarura icyizere. Ubu ngubu noneho abantu bari batangiye kwita ku Mana ndetse no gusenga Imana ishobora byose, aho kugira ngo bite ku baporofeti b'abatubuzi. Sami yahise ahinduka icyitegererezo cyo kwizera ndetse no kumenya ukuri. Ariko Sami yarabizi neza yuko urugendo rwe rutararangira. Hari hasigaye abantu benshi cyane bari bameze nka Muporofeti Jonas. Uyu mwana w'umuhungu rero yari yiteguye gukomeza gutanga ukuri ahandi hose, isi yose ikabimenya. Ahantu hose Imana yamwoherezaga, uyu mwana w'umuhungu yaragendaga akavuga ukuri. Nyagasani akomeza aturinde kandi adufungure amaso, tumenye aho tugana, tumenye n'abo twizera, aturinde kugwa mu buyobe. Amen. Nyandikira muri comment section ngo "Amen". Wakoze rero kubana nanjye kuva ku itangira kugera ku iherezo. Nizere ko wakunze inkuru, nizere ko hari ikintu wakuyemo, nizere ko hari ikintu wizemo. Nimba hari ikintu wakuyemo, byandike muri comment section, umbwira uti: "Inkuru yamfashije iki n'iki." Wakoze guhitamo Behind World Show. Imana iguha umugisha. Nawe ubutaha. Ciao ciao.